muri uku kwezi kwa cyenda mu mwaka w'ibihumbi 2023 FPR yohereje hirya no hino ku isi abanyamadini bakomeye biteye amakenga. Mu Burundi bohereje uwitwa Apotre Mignone, muri Finland bohereje Musenyeri Filippo Rukamba, muri Amerika bohereje Cardinal Kambanda Antoine, muri Canada bohereje Pasteur Antoine Rutayisire. Byose kandi byabaye muri uko kwezi kwa cyenda. Abo kandi nabo tuzi, bishoboke ko hari n'abandi tutazi. Biteye amakenga kubera ko mu Burundi bivugwa ko Apotre Mignone yari yikoreye inyonje nyamunsi yari igamije guhirika ubutegetsi bw'i Burundi. Biteye amakenga kubera ko muri Canada bivuga ko Pasteur Rutayisire Antoine yari agiye gushaka abatutsi b'abanyamurenge bo kujya kurwana muri M23. Mission ya Musenyeri Rukamba muri Finland n'iya Cardinal Kambanda muri Amerika ntabwo iramenyekana neza. Abanyarwanda batuye muri ibyo bihugu yenda bazadufasha kumenya mission bahawe na FPR. Umunsi umwe Imana n'abakristu bazabaza bari abashumba impamvu bahisemo gukorera FPR. Bari abashumba bazi neza ko FPR ari idini ry'ubundi bwoko, idini rikorerwamo imihango n'ibikorwa bya shitani. Barabizi, babirenza amaso byo kwiraza Nyanza, ariko barabizi. Umunsi umwe Imana n'abakristu bazabaza impamvu bemeye kuba intumwa za FPR, impamvu bemeye kuba bambasaderi ba FPR mu bihugu by'amahanga. Bazabazwa impamvu bemeye gusingiza FPR mu mahanga kandi basize FPR iriho isonga abanyarwanda, ibasenyera amazu ikabangaza. Ibyo byose bazayibazwa. Babirenza amaso biraza Nyanza kugira ngo rubanda itabita abafatanyacyaha, ariko barabizi. Umunsi umwe Imana n'abakristu bazabibabaza.